Diana hora haruzi yego bikubona nde undi muryango urakoze cyane uyu muryango rero wawe wateranye wahuye n'undi muryango uriya muryango wundi udasanzwe uzi urakuzi ngo hari umuntu mwavuganye w'inshuti yawe arahari umukunzi ese yitwa Karikste irindi y'ingenera uba rero mwana wanje kandi mwana wacu mwana w'umuryango mbere ya musaza wawe mbere y'umuryango wose biriya birahuri ubona by'amoko yose biriya macupa biriya byose urora ni kubera wowe ijambo wavuganye na Karisa kuko tuzi kuvuga ukuri kandi warabitojwe twemeye ko ibyo wavuganye na Kariste ari ukuri urifuza kubana na Kariste yego none rero inzoga twazinyoye ibintu byose inkwano twazakiriye kandi twishimye none rero mwana wanjye igenda ujye ushake Karisiti uzabane na Karisiti uzabane n'umuryango wa Karisiti uko bigenda nyoko najya gusengera bari abakobwa kandi ibyo byatumye nawe ubaho natwe tukabaho uyu waje kugusaba rero uyu musaza n'isubukwe yitwa Fideli Ndizihiwe yaza kusuka gira umugabo kujya cyane amashyira impundu mu mushinga nuko rero Fideli ntacyo nakongeraho jyewe inka yabyaye muki mukananiro k'umunani yakubita hanze ndahejeje ahasigaye naho umugezi Imana iguhe umugisha uraho cyane muherutse kera ukiri akana ukiri igitambambuga none wabaye inkumi nziza gutyo bwiza budashira irora ibindi by'ingenera zabyimenyera maze mwana wanjye wavuze ko ushaka kubana n'ingenera n'umwana wanjye nanjye ndakwakiriye mu bana banjye bariya ababyeyi bose ureba bishimiye kukwakira igihe bazakumpekera uzaza wisanga uzaza usanga ababyeyi uzaza usanga baramukazi bawe babandi batari abanyeshyari ahubwo bazakwakira nk'umuvandimwe ariko uzasanga Karisiti bakunze niyo ngenera menshi navuze ndumva yakurambiye tera intambwe ugere hano ubwo ni ubwuzu ufite se ko mbona ufite amaso humura humura Karisi za wihuta za wihuta za wihuta amashyira impundu tumushimire rwose mwakira Karisi kakira murakoze babyeyi ndagira ngo mbasabe namwe muce akabogi nanjye mbakire ngabo nzi urakagira Imana dore abana baranezerewe n'ibi twashakaga nuko kagira Imana araje rero amugwamo arangije kumugwamo agira atya atera ifati mukunzi reka muhambike iyi mpeta ku rutoki rwa musumba zose kugira ngo bibe ikimenyetso cy'uko nsumbira abakobwa bose batuye isi ya rurema amashyi n'impundu maze aragira atya akarambura akaboko akabereka rwose bamwe na bamwe ati nyaboneka mushakira ahandi ibyanjye byakemutse atakira rero n'ururabo rwiza rw'iroze ruhumura neza ko mutamushimira babikora neza we mbega byiza ubwo rero mushiki wanjye Justine ati chérie merci beaucoup nimuzajya mwumva bimyoje ntimugire ngo hari ikibazo bafite ahubwo bazaba barimo bagira bati bizu chérie amakini impundu mubashimire turakoze mukunzi wanjye rero wanyambitse impeta ku rutoki rwa musumba zose usumbisha abandi bakobwa bose ari abo mwamenyanye kera ari abo mwiganye ari abo mwasenganye n'abandi mwakuranye atakiri impano nguhaye agapfundikiye gatera amatsiko
ariko uyu munsi urayashira. Ati rero mukunzi wanjye uzajya umpa nanjye nguha, atakira impano nakugeneye, maze bakunyakirire nanjye nkomeze gutetesha mukundwa akazi. Uyu munsi nigeze mbivuga ni umukwe n'umugeni akaba umwami n'umwamikazi. Ati rero ngwino nkwereka ababyeyi babigizemo uruhare, uze bagusuhuze, uze bakuramutse, bizihirwe nimwakira umukazana mwokabyara. Mwamashyi n'impundu mwababyeyi, mwiyakirira umukwazana. Ni mwiza we, ni mwiza ndetse cyane. Ati ngwino bagusuhuze bose bari bagutegereje igihe. Ya majoro 18,000 Kariste yakoze mu mube hafi, mumushyikirize iyo sinde. Rero nyuma y'ibyo nguyu umubyeyi wabigizemo uruhare ati bimfashemo ntabwo natinyuka nkora mu ruhara rwa data bukwa. Amashyi n'impundu. Maze Kariste ahise bimufashamo. Ati ishyimbo yenda yimwishyikiririza mubwire ni ntugasaze mubyeyi, ibyiza biri imbere. Ngaka kabando k'iminsi uzajya wicumba ntugatsitare, niyo sinde uzayikinge mu ruhara, maze izuba ry'impeshyi ndetse n'imvura y'umuhindo ntibizegere bihungabanya. Mumushimire cyane. Amashyi n'impundu. Ati mubyeyi rero nawe akira iki giseke cyiza cyane gitsindagiye gicugushije kandi gisendereye, ndagushimiye mu ruhame rwa bose. Amashyi n'impundu namwe mumushimire. Iyo foto nziza rwose nabona mbitura ababyeyi. Takira n'ishyimbo rero mubyeyi, muzajye mwicumba kandi ntimugasaze, ibyiza biri imbere. Ntimugatsitare, burya wahungabanye ntaraza ndaje nkomeze gusigasira usubire ubusore. Amashyi n'impundu mumushimire uwo mubyeyi uvuye kwakira ikamba ry'ababyeyi, mumushimire cyane. Ndetse bo bananiwe kubyihanganira, amosozi yabafashe, maze mu rwego rwo kwizihirwa nyine bagaragaza ibyishimo byabo barira. Biremewe, nimushaka murire cyangwa museke, murabigenza muteze, nuko nyine murishimye biragaragara. Ariko reka mbanze nitegereze niba ariye koko. Ati yo mbega yo, ati sheri nyegera badufotora n'uyu muvandimwe wanjye, ndamukunda mbese ariko ndamusize. None se ndaje gusanga rero, ndaje gusanga tuzahorane dusabane dutaramane buke. Ngaho uhagararamo hagati maze bagukikize, nta kibazo, biremewe n'ibyo rwose, muraberewe. Reka bagushyire hagati kugira ngo iyi foto y'urwibutso nziza nk'iyi bazajye bahora bayibuka. Bagushimiye mu ruhame, rurasobanutse. Amashyi n'impundu mumushimire. Olivier reka tubanze tumusuhuze. Amashyi n'impundu, amashyi menshi cyane, mbega byiza. Uyu mwari mwiza yimushyikirize, narangiza ba bavandimwe bashinzwe kudufatira amafoto meza y'umunsi mwiza utazagaruka, akaba n'amafoto y'urwibutso, namwe mubikore neza. Ababyeyi mwese mwabigizemo uruhare ndetse mukadutoza uburere bwiza, ndaje njye mu bandi. Ati mubyeyi rero ngiye isinde, muzajye mwikinga mu ruhara, izuba ry'impeshyi, imvura y'umuhindo, ndetse ntibizigere bibahungabanya kandi ntimugasaze, ibyiza biri imbere. Mukwe wawe ati mubyeyi nanjye naje kandi nkuri hafi, nzakubera umwana nkubahe, nguheshe ishema mu muryango ndetse no mu gihugu cyose muri rusange. Ati ngaho nimuhagararemo. Ati nimwakire rero n'ishyimbo nyine igenerwa ababyeyi bareze neza, muzajye mwicumba ntimugasaze, ibyiza biri imbere kandi ntimugatsitare. Iriho n'amatara azajya kumurikirana nijoro. Mubyeyi mwiza warakoze kumbyarira umugore mwiza. Amashyi n'impundu dushimire uyu mubyeyi. Ababyeyi rero baracyabakiriza ishimwe. Ati uyu ni data, yabigizemo uruhare rukomeye. Mico myiza mwantoje nzayikurikiza mubyeyi, kandi merci beaucoup, ndabashimira. Mama rero aragira ati ni ukuri nanjye nawe imbere ndatera intambwe mpegere, nta kibazo.
iyi ntambwe munteje ndayishimye kandi mwarakoze bana banjye. Gateze urugore rw'ababyeyi nabo bamushyikirije impano y'ababyeyi. Amashyi n'impundu dushimira aba babyeyi n'ukuri kw'Imana. Ati mama wabyaye nzakwitura iki? Mumwakire. Barakomeje rero bandimwe wanjye akamuramu wa Kariste na mushiki wa Justine musaza we n'ukuri buriya nyine uwo ni Kariste ubivuga kubera ko mwarakuranye n'umukunzi wanjye kandi wamubaniye neza, nanjye nzakubanira neza. Ziracyaza rero impano ati reka nze ndaranganyemo amaso maze murebe shangazi ahari. Mama Yambi ati bana ba Yambi muraho neza? Yeza hobe hobe, yeza kuzwe iteka ryose. Mwegere imbere, mwegere hano imbere. Aho ayo mafoto agaragara neza kuko ni umunsi w'amateka, umunsi utazagaruka mu buzima. Ati mwakire rero mubyeyi, uruhare n'imico myiza mwamutoje, nanjye nje kuyisigasira no kuyishyigikira kandi nzakomeza hamwe nawe tubabera abana babizihiye tugendera ku muco mwiza. Shimwe ahaguruke mu byubahiro bye yegere ijuru, maze azi uyu mukwe n'umugeni akaba umwami n'umwamikazi bamushimire mu ruhame. Uko atera intambwe abegera rero ajya kubagwamo, namwe mumuha amashyi n'impundu. Ni umumama mwiza cyane arizihiwe rwose. Ati murantunguye mwabana mwe, ntabwo nari nzi ko ibi mwabiteganyije, ariko nanjye nzababa hafi ubuzima bwanjye bwose. Ngaho hagararamo hagati mama, utyo ngaho hagararamo hagati. Iyo foto y'urwibutso nziza cyane nk'iyi ngiyi, mumushimire mumushimire, mama ishimwe arashimishije. Ati rero onkre egera hino mubyeyi maze mbashimire mu ruhame. Nari nabahaye impano ariko reka nongere mbashyikirize n'iyi, maze muhagarare hano hagati namwe mwizihirwe nyine. Yo atereka nkwifotoreze, wamashyi n'impundu mumushimire. Ndi hamwe n'umukwe wawe kandi n'ukuri kw'Imana turagukunda, tuzakomeza tugukunde. Akomeza kandi kumva bugufi, anyereka urukundo rutagira imbereka. Clementine tera intambwe maze nawe uze bagushimire mwana twabanaga. Nubwo ngusize urabizi nyine ngiye gushyira mu bikorwa ibyo ba mama na ba masenge nabo bashyize mu bikorwa, ndetse na ba mama wacu bose bigiye kumbaho byababayeho kandi ni ibintu byiza cyane. Amashyi n'impundu tubashimire. Ati nubwo ngusize ariko umutima ndaguhetse ndakujyanye. Hagararamo hagati Clementine, umukobwa mwiza mbega we. Yo mubashimire mubashimire. Ati roreyo ni impano y'urwibutso. Ati mama wambyaye amezi 9 mu nda yawe, urwita ugenda wigengesereye udahuga wanga ko nk'ubwana. Igihe mvutse ntarareba ufureba neza, ndanezerwa ngira ubushyuhe. Ngaho mama ngaho gejuru uze ushyikiriye impano. Ukwe wawe ngo yizihiwe n'umukobwa wawe baje kumugaragira bagushyikiriza impano. Amashyi n'impundu, amashyi menshi cyane n'impundu dushimire uyu mubyeyi. Nukuri nawe arishimye. Ati bana banjye murakoze. Mushiki wanjye mukuru witwa Mugeni nawe nazi tumushimire. Mugeni riragukurikirana ugakomeza uri umugeni kandi ugakeza abageni, ugakomeza wizihiwe no kuba mu birori by'abageni. Yo Mugeni ese ni wowe? Ngaho amashyi n'impundu tumushimire. Umunyabineza neza rwose, dore yizihiwe no kubagana. Ati akira twongere tugushimire. Nawe ati bavandimwe inshuti nziza nkunda, namwe mbifurije nyine gukomeza kubagendera kuko byangendekeye. Amashyi n'impundu tumushimire Olivier, kandi mwifuriza nawe kuzabigenza nk'uko nguko nabigenje. Iyo Olivier nukorera atakira rero mfatikanyije n'umukunzi wanjye tugushyikiriza impano. Turagukunda cyane, uri umuvandimwe mwiza, uri inyangamugayo. Ariste rero ati hari mushiki wanjye muto Lise nawe namugeneye impano ndi kumwe n'umukunzi wanjye.
sheri wangeragira ngo abashimire Lise, nawe gira wongera hino Lise, mumushimire Lise, dore n'impano yirahageze maze ze abasuhuze cyane, ati mwazimpaye ariko mbega byiza. Cyokora nta kintu cyiza burya nko kugira igihe uba mu bukwe bwa musaza wawe maze ukakira muramukazi wawe ugashimirwa mu ruhame. Ni umukobwa mwiza, mwongere mumushimire. Fiyone watiwe impano nziza, iyo ni wa mukobwa mwiza. Amashyi n'impundu tumushimire uyu mukobwa mwiza. Iyo ati rero, ati nari nariteguye kuzaba mu birori byawe, none ndahabaye nyakuhaba rwose. Ngaho hindukira urebe imbere bagushyikiriza impano mukobwa mwiza. Abantu barasobanutse bazi ubwenge rwose, mubashimire cyane, mubashimire cyane. Nshuti yanjye cyane Dagstar ari hehe? Naze nawe tumushimire Dagstar. Ariko niyo atahaba wenda kubwo uturimo ahugiyemo, mama warahararaza yakiriye impano. Mama Dagstar ngwino wakiriye impano yagenewe uriya mwana wawe, kuko inshuti yawe. Yesu ati mureke n'abana basange. Kariste rero ni inshuti y'abana kandi akunda abana. Imana imuhe umugisha. Ababyeyi bo barabyumva cyane kundusha, kuko kugira inshuti z'abana no kugira umugisha utagereranywa. Ngaho rero mumushimire uyu mama wuriya mwana w'inshuti ya Kariste, kandi nawe arizihiwe no guheka. Mubyeyi mwiza rero komeza ugire ibibondo. Mwongere muhuze ibiganza tumuha amashyi ndetse n'impundu mwa babyeyi mwe. Ati ni surprise, ndabizi ntabwo wari ubizi ariko byihanganire. Surprise ni uko igenda nyine uratungurwa. Yo ati reka mfatikanye n'umukunzi wanjye tugushyikiriza iyi mpano, burya mupfundikiye gatera amatsiko. Murakoze cyane rero. Reka Kariste afate umukunzi w'akaboko maze bahindukire bankurikire banyure hano bakimbagirana ishema n'ejo. Umunsi utazagaruka mu buzima bwacu, kandi ni umunsi nyine w'ibyishimo ku miryango yombi. Ngaho rero uko batambuka bagana mu birindiro, ndavuga biriya byicaro byabateganyirijwe, namwe mufashe muhuze ibiganza tubashimire n'amashyi n'impundu. Amashyi n'impundu. Oya sinakubeshya ngo n'Imana yakunyeretse, ndetse nta n'umuhanuzi wampanuriye kugukunda. N'umutima wanjye waguciye iryera kuva ubwo umbuza amahwemo. Uti nuriya nta wundi ukwiye kuzabwira ya magambo. Uti ni wowe kara ko mu mara yanjye, ni wowe kagufa ko mu magufa yanjye, ni wowe kara ko mu mara yanjye, ni wowe kagufa ko mu magufa yanjye. Ni wowe ni wowe ni wowe ni wowe. Ubanza kuko ari rukundo waganirije umutima wanjye, kuko kuva twahura nta na rimwe ndigera numva nzarambirwa. Buri munsi nge ngukunda ahari ubwa mbere. Atakira sheri arakiriye, ngaho nawe akiri yawe. Nurangiza mubwire uti ku buzima bwacu, cheers ku buzima bwacu. Uricyo ko mutabashimira babikora neza. Nurangiza umwakira hani mu rugo iwacu, mwakire Justine, mwakire umukuru umwiyegereze muri rwa rukundo n'umuco mwiza watojwe. Umwakire utahani mu rugo iwacu. Umugabo rero baramwongera ndetse
yongera acurura uwo mugabo aramuhata aramuhata tugira n'icyaka nushaka kumwongerera ubwa kane n'uburenganzira bwawe ati ntabwo wantanga ubwa kane kirazira uzajya umanange nguha amashyi impundu mu bashimire na nyaboneka mu nyegerere pare na marene nabo mubakire mubahe icyo babasha ari no muri urwo rwego ngira ngo mpamagare babatahira baze bambe hafi batubwira amazina y'izo mushiki wanjye yakowe ari uwazakiriye ndetse n'uwazirongoye ubwo barimo baza rero ndagira ngo mwongere muhuze ibiganza munize amashyi n'impundu dushimire umukwe n'umugeni akaba umwami n'umwamikazi ndetse na pare na marene mubashimire murakoze amashyi menshi cyane bazivuye amazina ye ishi inyubero y'igikaka ruhare rwashema imfura zishengerera naratagitaya ko umukozi mukangatare wamutara mukagera ituje ikiguratana naratagitaya gitaje umukondo mwimondo umukobwa wayinyoye akazayicira umukenya narata bihogo by'abagoje abatindi batayitunze bakayirota bangerewe araganya abandi baguriwe n'ibihe bimanira bareba kandi irembo rizagabo rizabasanga narata bihogo by'abagoje ababyeyi bari ku ruhimbi bavuza impinga abana bavuza intongoro yateye abahungu biwacu barimo n'ingenera kurata ubutwari bakayasa imihigo uri hehe wamutahira we narata mukarikamo n'abana igicuku cyane ndikagomba bagabo narata byungura by'anama byumva umugongo nukubyara akazahe avuga mushiki wacu ngo naraye mpuye na mukarabanza umukangara mu gitondo mpura na musenga umusore wayo wumva amasege hamwe twatangije ngo ni impinga nimenera hirya mwitagere nk'umuhinga tukazazirasanira tagitara gitaraje umukondo umukobwa yayibona ati mbonye indongoranye ndavuga byungura by'anama byumva umugongo nukubyara akazaheka yasanze abatindi batetse ubututi batiza urutoki yasanze abahinzi bahinga basigira amaso batayi